Mwiriwe neza Ngabo. Yego ngenzi. Amakuru y'igicamunsi byagenze bite? Amakuru y'igicamunsi ni meza nk'ibisanzwe, ikirere kiratuje, akavura gakeya, n'akazuba gake gake. Akazuba ariko ubanza uyu munsi habonetse akazuba kenshi. Umucyo twawubonye rwose, uyu munsi twabashije kujya mu bikorwa byacu neza cyane. Ngabo, uhawe ikaze rero kuri uyu muyoboro mushyashya wa Afrivision Post. Yego ngenzi, urakoze cyane kumpa ikaze kuri uyu muyoboro, ndabyishimiye nanjye ndakwakiriye. Yego, uyu muyoboro tuzajya tuganiriraho amateka, urugero nk'amateka y'ubwami bwa kera nka Perisia, Roma, Babiloni na Egypte ndetse n'ubundi bwami butandukanye, tukarebera hamwe amateka yabo. Yego ngenzi, tuzareba kandi ku nkuru z'abayobozi batandukanye bakomeye bahinduye amateka y'isi ndetse n'intambara zahinduye imiterere y'ibihugu byinshi. Ngabo, niyo mpamvu twabashyiriyeho uno muyoboro wa Afrivision Post. Yego. Aho tuzajya dusobanura inkuru zikomeye z'amateka y'isi. Yego. N'uburyo zagize ingaruka muri geopolitike y'ubu. Yego. Mu by'ukuri si amateka gusa, tuzanasobanura uko amateka agira uruhare mu mibanire y'ibihugu muri iki gihe. Ngabo, kuri Afrivision Post, Yego. amateka tuzayavuga mu buryo bworoshye, Yego. bushimishije kandi bufite ibisobanuro byimbitse. Ese ngenzi, Yego. wigeze wibaza impamvu ibihugu bimwe bikomeye kurusha ibindi ku isi? Yego Ngabo, nabyibajije kenshi. Ubundi igisubizo kiba kiri mu mateka. Yego. Amateka niyo asobanura uko isi imeze uyu munsi. Urugero naguha, Yego. ubwami bumwe burakomera ubundi bugasenyuka. Mbese bihora bisimburana. Rero gusimburana k'ubwo bwami Yego. bigatuma tubona bya bihugu bikomeye kurusha ibindi. Ngenzi, reka ducumbikire aha ngaha. Ndagushimiye rwose, ndumva ino Afrivision Post izajya idushyitsaho ibiganiro byiza. Rero kasabe nawe buri muntu wese ukunda amateka, ushaka no gusobanukirwa iby'ubwami bwa kera, Yego. ko yadukurikira kuri uno muyoboro tugakomeza kubana mu biganiro bizaza ubutaha. Yego. Bakore subscribe kuko ikiganiro kizakurikiraho bazakibona kizaba kiryoshye cyane, kizaba gifite amateka akomeye. Nibyo.